kugira ngo uhumurize imitima y'abasigaye kugira ngo mwami bahumurizwe nawe uhumurizwe n'ijambo ryawe imbaraga zawe arizo zibakomeza ukomera kwawe ariko kuba bakuriwe kugira ngo imiryango ikomezwe nawe mwami akoze mwami ubyo dukoreye byose mu izina rya Kristo Yesu amen tuje mu mahoro duka uyu mwanya duhe abashinzwe gukora ukomeza abayoboye gahunda reka dusenge imana data wa twese uri mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo ushimye ko turi abageni haleluya aruhukira ngaha umubiri we uruhukira kandi tuzi neza ko uyu mubiri ubibwe ari ugisuzuguru kazazuka ufite ubwiza kandi tukazabonana kuri uriya munsi w'umuzuko kandi tukazagusanganira kukwakira kuri wa munsi ndakwinginze mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo uhumurize imitima y'abasigaye kugira ngo mwami bahumurizwe nawe uhumurizwe n'ijambo ryawe imbaraga zawe arizo zibakomeza ukomera kwawe ariko kuba bakuriwe kugira ngo imiryango ikomezwe nawe mwami akoze mwami ubyo dukoreye byose mu izina rya Kristo Yesu amen tuje mu mahoro duka uyu mwanya duhe abashinzwe gukora ukomeza abayoboye gahunda kumwana watandukanye uri muntu rero udafite itorero utagira itorero yewe uyu munsi ntabwo uragira abashaka itorero kuko itorero n'umubyeyi rirakurera rikagushingira rikakubatiza hari uburyo butandukanye bw'imihango yera mu itorero wakirizwamo ariko kandi umuhango wa nyuma umuhango mukuru kandi imihango y'itorero tugira uyu ni umuhango wera wo gushyingura umuntu w'umukristo agashyingurwa bijyanye n'imyizerere yiwe yakira ubwo rero umuntu utagira itorero ashaka itorero kugira ngo nitunavuga icyo dushimira imana ni uko ku munsi nk'uyu ni umunsi wo gutekereza no kuvuga ubuhamya n'amateka ubundi ntabwo dukwiye kuzajya dupfundikanya ibyo tuvuga twabibuze abantu bagaherekeza umuntu kandi atiyahuye ahubwo kubera ko nta mateka nta buhamya nta gakiza nta mirimo ubwo rero Yesu agendera abantu kuko aleluya uyu ni umuvugabutumwa kandi n'uyu munsi ari kubuvuga azakomeza kubuvuga imana ishimwe cyane uhoraho no guhora ku ngoma imana yacu imana ntawuhwanye nawe urera cyane
wakoze ibyo washatse kandi utegetse biba bityo niyo uvuze biba bityo ntawuhanye nawe ntawakuvuguruza ntawukugira inama kandi ibyo ukora byose ubikora neza nibyo uvuga byose uvuga neza uri Imana yacu wabanye natwe wewe waremye umuntu ukamushyiriraho n'igihe cye cyo kubaho mu isi ugashyiraho n'igihe cyo gutaha akayivamo kandi byose wabikoreye gahunda neza kubera ko uri Imana itibeshye kandi uri Imana idakererwa cyangwa ngo isinduke byose ubikorera ku gihe turagushimiye rero kubwa mwene data wabonye ko igihe cye kigeze nk'uko wagiteguye ukamwishyira ari inyangamugayo ukamwishyira wamwejeje turagushimiye kubw'ibyo uyu mwanya rero tugiye kwakira ijambo ryawe tuzi neza ko ijambo ryawe niryo ryaremye isi niryo ryaturemye natwe ubwacu kuko wabikoze unezerewe umuntu natwe turakunezerewe reka ijambo ryawe rero ribake imitima y'abantu bari aha ngaha ryongeremo ibyiringiro ryongeremo urukumbuzi rwo kuzakubona kandi duhore twiteguye hariya mu gitaramo cya mushiki wacu turabageni haleluya hasomwaga ijambo ry'imana kandi tukabwirizwa uburyo yarangije urugendo ariko hari ahandi tuzongera kubonana ubwami bwo mu ijuru reka dusome ijambo ryanditse mu gitabo cy'itangiriro ibice byabo bitatu umurongo waho wa 19 itangiriro ibice bitatu umurongo wa 19 kandi turongera dusome no mu rwandiko Pawulo yandikiye ab'i Korinto rwa mbere ibice 15 umurongo wa 14 dusome niba twahageze kuva ku rwa gatatu mu isezerano rya kera gututurikana ko mu maso hawe ko kuzaguhesha umutima urinde kugeza ubwo uzasubira mu butaka kuko arimo wakuwe uri umukungugu nimwe uzasubira amen urwandiko rwa mbere rwandikiwe ab'i Korinto ibice byaho 15 turasoma ku murongo wa 40 aragira ati kandi hariho imibiri yo mu ijuru n'imibiri yo mu isi ariko ubwiza bw'iyo mu ijuru uri ukwabiri ubibwa ari uwo kubora ukazazurwa ari uwo kutabora ubibwa ufite igisuzuguriro ukazazurwa ufite ubwiza ubibwa utagira intege ukazazurwa ufite imbaraga ubibwa ari umubiri wa kavukire ukazazurwa ari umubiri w'umwuka niba hariho imibiri umubiri wa kavukire hariho n'uw'umwuka amen hano dusomye mu gitabo cy'itangiriro iki gitabo cy'itangiriro nicyo gitabo kibanziriza ibindi bitabo byose byo muri bibiliya kandi nicyo gitabo cyonyine kivuga ko ibintu byatangiye kubaho ari nayo mpamvu cyahawe ririya zina ko hari igitabo cy'itangiriro kivuga uko ibintu byatangiye kubaho uko abantu babayeho uko ibintu byaremwe kandi dusanga kikubiyemo ko ibintu byose byaremwe n'ijambo ijambo rirarema ijambo bashobora kuri kuvugiraho bakubwira ijambo ibintu byawe byose bigahinduka bihindurwa n'ijambo kandi bikaremwa bigashyirwaho n'ijambo ijambo bashobora kuri kubwira ushobora kujya ahantu wari kanaka bakuvugiraho ijambo ryonyine gusa ugataha wahindutse undi abantu bagataha batangarwa n'uko wabwiwe ijambo ririya jambo rivuga ngo mu butaka nimwo wakuwe kandi no mu butaka nimwo uzasubira uri umukungugu mu mukungugu nimwo uzasubira iryo jambo nta warivuguruza nta n'uwarikuraho kuko ryavuzwe n'ufite ububasha n'ufite ubushobozi nta kintu wakora ngo ubivaneho ngo ubihindure ni ukuvuga ngo iminsi yose wamara mu butaka
umutungo wakuwe nimugomba kongera gusubira. Hariya rero umugaragu w'Imana Pawulo abonye yuko akwiye kugukura Abakorinto arababwira ngo reka mbamenere ibanga. Hari imibiri yo mu ijuru nkuko hari imibiri yo mu isi ari yitwambaye, ariko hari n'iyo mu ijuru kandi yo mu ijuru iri ukwayo nkuko iyo mu isi nayo iri ukwayo. Mu isi mike imyaka mikeya watuganirije ku kiriyo imwe yatubwiye uburyo aba mbere bashobora kumara imyaka 900, ndetse twabonye ko abandi imyaka myinshi yamaze imyaka 962, mara imyaka 962. Ariko Imana igeze iravuga ngo oya, sinzagumya kubana n'abantu ndayigabanije imyaka yanyu izabijana 20 unyivanyeho iyo kumara 990, iyo kumara 800, iyo kumara 1000 ndani ndani nagwiye ndayigabanije izabijana 20 maze kuba izabijana 20 mu gihe cya Nowa. Ariko noneho na none bigeze aho ngo bigeze cyangwa se ngo niba myinshi bizaba 70 bizaba 70 ngo ni ikashika kugera kuri 90 ngo nabyo bizaba bigiratomo n'ibihugusa. Ubwo rero ni ijambo ry'Imana niko ryavuze. Hano rero turateranye twaje hano twerekeje haleluya kugira ngo umubiri wo mu isi ubikwe usubire mu butaka aho wavaga. Icyo giduteranije hano turamwerekeje kugira ngo umubiri we usubire mu gitaka aho wakuwe. Umukungu umukungu urimo uzasubira kandi uko Imana yavuze ntawavuguruza. Niyo mpamvu uyu mwanya tugiye gufata akanya tukabitekerezaho, ukabitekerezaho ubwawe nkabitekerezaho nkamenya ko igihe kizagera umubiri wasubira mu butaka aho wakuwe. Ariko ibyishimo byacu ngo ni uko hari n'umubiri wo mu ijuru iri ukwayo. Umubiri wo mu ijuru rero yarangije kwambikwa, urabikwa mu butaka, ariko mu ijuru wo wagiye. Uwo mubiri rero niwo tuzasukana ku gihe cy'umuzuko, ngo gihe cy'umuzuko ngo ntituzabanziriza na rimwe abasinziriye. Imana nivuga haleluya azabibanziriza, natwe ngo duhindurwe tubone gusanganira umwami mu kirere. Niyo mpamvu dukwiye kumaranisha imibabaro tubwirana ayo magambo. Uyu mwanya rero tugiye gusenga Imana, nitumara gusenga Imana turi busabe abadufasha kugira ngo twururutse umubiri wa haleluya aho wateganyijwe reka duhaguruke dusenga Imana. Duhaguruke dusenga Imana fatuye uyu mwanya ngo umubiri numara kwambikwa kutabora ngo ni urupfu ruzabona ngo wapfuwe kunesha kwawe kuri uyu mwanya. Tugiye gusenga Imana tuvuga ngo mwami natwe uduhe imirimo myiza izajya idukurikiye nk'uko na haleluya imirimo ye yakoze ariyo yagiye ivugwa igiye imukurikiye. Mana data wa twese uri mu ijuru, ijambo ryawe ni ukuri, ijambo ryawe rirera, ijambo ryawe rirakiranuka, ijambo ryawe iyo urivuze nta mwana w'umuntu urivuguruza. Wavuze ngo hari imibiri yo mu isi hakaba n'imibiri yo mu ijuru. Haleluya, wamwambitse umubiri wo mu ijuru, twebwe duherekeje umubiri wo mu isi kugira ngo ubikwe aho wateganyirijwe. Ariko icyo tugusaba ni ukugira ngo twebwe turahanga bitubere icyitegererezo kugira ngo mwami dutangire dutunganye ibyacu kuri imirimo myiza izajya bidukurikiye. Kuko imirimo umuntu akora akiri hano mu isi, iyo akora ari hano mu isi niyo igenda imukurikiye ategura aho azaba. Ndakwinginze kugira ngo umuntu wese uri aha hantu umwe gutekere kwitekerezaho amenye kugira ngo ategure ubugingo bwe, ategure imirimo myiza akiri muri iyi si. Tuzajya mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Reka uyu mwanya umubiri ugiye kumanurwa kubikwa aho ugomba kujya turi busabe abashumba ujye kumanurwa kubikwa aho ugomba kubikwa. Yeah.
Thank you.
Data wa twese uri mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo ushimye ko turabageni haleluya aruhukira ngaha umubiri we uruhukira kandi tuzi neza ko uyu mubiri ubibwe ari ugisuzuguru kazazuka ufite ubwiza kandi tukazabonana kuri ya munsi w'umuzuko kandi tukazagusanganira kukwakira kuri wa munsi ndakwinginze mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo uhumurize imitima y'abasigaye kugira ngo mwami bahumurizwe nawe uhumurizwe n'ijambo ryawe imbaraga zawe arizo zibakomeza ukomera kwawe ariko kuba bakuriwe kugira ngo imiryango ikomezwe nawe mwami akoze mwami ubyo dukoreye byose mu izina rya Kristo Yesu amen tuje mu mahoro uka uyu mwanya duhe abashinzwe gukora ukomeza abayoboye gahunda hari bisinzira cyane Shima. One of the
Akamutoza ibyo yigiye
akamutoza ibyo yigiye kubirenga turabyinda gukunda yaramureze amwigisha kuvuga ubutumwa amwigisha kuririmba kubyina kwa haleluya kwatumaga abantu buzura umwuka ariko njye nkagira impungenge bitewe n'amakije yari afite mu mubiri ugasanga narakanye n'umubyara ngo najye kumubuza kubyina ariko igihe cyarageze imana y'amakije iyakuramo ndizere ko umubiri we tuwushyinguye nta kizima uwa mbere nshimiye rero ni haleluya mama yego arakavugwa kandi tuzaba tumuvuga mama yamufashije kuvuga ubutumwa ukiri umukobwa ni umukobwa wanjye ukorajina ndamukunda ibyamamare ni byinshi tuzajya muvuga akiriho kandi murate benshi undi muntu nshima byimazeyo bitumye mo kuvugwa gutya bitumye yabahotse ubwo ntamubangamiye umutware we agejeje gihanga ni ukuri kubona umugabo nk'uriya urekura umugore umugore uyu munsi yagiye mu ivugabutumwa i Kigali ejo yagiye i Cyangugu ejo yagiye i Butare ejo yabaye mu masengesho njyewe nabuze ko byari binteye impungenge nahoraga mbwirengera umuryango urabona uriya mukobwa azuba ariko ibyo bintu uriya mugabo yarabyiye fosite imana ikumvise ubutumwa rero yavuze iyo ataza kubona umugabo nkawe ntabwo aba yarabuze kandi ndamye ko haleluya na fosite aho bari mu ijoro rito urugo rwiza ni ijoro rito fosite ijoro rito barabikoreye ariko ntibikurikire uzabona gusaba umugisha nk'umubyeyi kandi akubwiye ngo haleluya asize ajishe igisabo nk'iwawe tuzakomeza tugure umubyeyi tuzakomeza tugure ni koko turakomeretse natwe turakomeretse ariko humura turahari asize ibitero bituze ariko ko tuzashobozwa tuzabifashamo imana iguha umugisha utagabanyije nshimiye rero abantu badufashe mu mugongo n'abantu baturutse impande zo hirya no hino ubutare bavuyeyo kigali bavuyeyo ahantu hose bavuyeyo abantu b'iwacu ubundi baje aho n'uri muhanga baje ikinyambikwa nyirasenge wa haleluya baje inshuti zanjye zaje abo twasenganye abo twaririmbanye banyigishije kuririmba nabonye umugabo witwa Manuel ndishima cyane yaba ari hafi byibura ngo nawe mu murebe yanyigishije kuririmba igihe kimwe yigisha no gucuranga nubwo nagiye ntabimenye ariko yari afite umugambi wo kongera umucuranga yagiye ntawe uri hafi ntarambure ikiganza asuhuze yigire imbere mpande ye twajya imana uyu muntu yambwirije ubutumwa bwiza anyigisha inzira nziza najya gukosa akantaha akajya mbwira ati wa musaza wigenda gutya na gutya umukobwa wamunyeretse rwose tumurindire yakoze rero imana n'umwe nanjye nshimira imana
nubwo kugira icyo navuga bitoroshye ariko umutima wanjye urahambutse kuko aleluya yatashye uyu musaza rero nk'uko yababwiye bakoranye imirimo y'Imana barasenganye amose yavugaga yabaga ari mu masengesho twabaga turi kumwe muri make rero nta rurimi wampaye kuvuga nanjye nshimye Imana kuko ni ahangaha ubwerekeza umwana wacu murakoze Imana ihumuze ubwo rero reka nshime mama Valente n'umutware w'intore rwose nigira hafi mashine nda mereka nshyikiriza aho ngaho mama Valente naraje uyu mubyeyi yamubayeho igihe kirekire naramusuye arwariye mu rugo uyu ni bavindimwe na nyina wabo aritangarika ibyo yakagombye gukora areka imirimo amwitaho akajya amwiyegamiza igihe cyose amuba hafi umugabo we arihangana umugabo we ntiyavuga ati sinabuze umuntu urekera yajya kwa muganga umugabo agasigara mu rugo wenyine ni ukuri Imana ni umugisha reka rero rwose tukira aha nagira ngo nsabe umuyobozi wa gahunda aze ahitemo umuntu dusengera usengera n'aba bantu bakoze imirimo bitanze kugira ngo Imana ibone reka turare ikimushumba w'itorero inkuru nziza mu Rwanda twegere hino kugira ngo asenge hanyuma duke twakira Fideli gukurikizaho gahunda yo gushyiraho ingabo baraza gusoma lisite urutonde rw'abaza gushyiraho ingabo kandi turaza tubikora twihuse kuko tubanje gutaha ntitubariwe urakoze cyane umunsi wo mwiza neza ko tuzaba turi hano duherekeje umuriro wa haleluya ariko twe turababaye we ntakibabaye kuko yavuye mu isi y'imibabaro ari mu bwiza bwawe uhabwa icyubahiro natwe rero dukomeze bambike imbaraga umutware we abana be basigaye Mana yacu uzababere maso igihe cyose uzabashoboze gukora neza kandi imigisha yose haleluya yakoreye uzayishyire ku bana be no ku mutware we no ku muryango we ndabizi neza kuri Imana ihemba neza urakoze dusabye mu izina rya Yesu amen abo bateguye Turazakoraka kandi Fabien Pascal na Protine. Turazakoraka barumuna ba Haleluya bavukana. Barumuna be bavukana. Barakurikirwa na bakuru na barumuna be bo mu miryango bo kwa nyina wabo barumuna ba Haleluya bavukana batera intambwe barakurikirwa na barumuna be ndetse na bakuru be bo muri famiye turaza guhamagara abasaza ba Haleluya abo duhamagara bose batera intambwe bihuse abasaza ba Haleluya barakurikirwa na famiye Nyemazi barakurikirwa n'umubano famili barumuna be bo muri famiye sindababona n'abakuru be
Basaza be baje Fabie Nyemazi turahamagara bashiki ba Faustin